Nikaze cyane nshuti zanjye nizere yuko mumeze neza cyane kandi muri kugira ibihe byiza nkuko mora mbibifuriza. Uyu munsi ndongeye ndagarutse nizere yuko muri kugubwa neza no kureba ama video ndimo ndabagezaho muri iyi minsi. Nizere yuko niba ariyo nshuro ya mbere uje kuri channel uragenda ubaye umwe mu bantu bakurikirana iyi channel kuko ikugezaho ibintu byuba ku rukundo gusa aho kugira ngo rusenyuke. So kanda aho hasi handitse subscribe, kora kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona video nzajya mbasha kubagezaho ntucikwe n'umunsi n'umwe. Uyu munsi rero basore mpora mbaganiriza ibintu byinshi cyane byerekeranye ku bakobwa, ariko nje uyu munsi kugira ngo namwe mbavugeho mpishurira abakobwa amabanga menshi bashobora kuba batazi kuri mwebwe. Yewe mukobwa cyangwa se wowe mwari urimo urareba iyi video, ndashaka kugira ngo nguhe amabanga cyangwa se nguhe imyifatire ijana ku ijana y'umusore uzaba uri mu rukundo nyakuri izaba iranga uyu musore. Musore nawe tega amatwi urebe niba ibi bintu ngiye kuvuga mu byukuri iyo ufite gahunda yo gukunda umukobwa atari bya bindi byo gutendeka cyangwa se bya bindi you know uhinduranya umunsi ku wundi. Reba niba iyi nifatire mu byukuri wigaragaza mu gihe wafashe ibintu byose seriye uvuga uti ngiye gukunda uyu muntu kandi hari icyo nshaka kugira ngo tuzagireho. Nabatindiye rero reka mbahereze ibi bintu uko ari bitandatu mu byumve. Ikintu cya mbere ahangaha umusore azakora niki? Afata umwanya uhagije wo kukumenya wowe mukobwa. Burya kugira ngo winjire mu rukundo ni byiza yuko ubanza kwiga umuntu ukamenyetese uyu muntu ni muntu ki, uyu muntu afite karakteri zimeze gute, uyu muntu background ye ihagaze gute mu byukuri, ni gute yifata mu rukundo, ese ashobora kuba afite ibikomere, ese uyu muntu ashobora kuba you know atandukanye n'umukunzi we, ese bimeze gute, ukabanza ukamwigaho. Iyo rero niyo karakteri nakubwira umusore ugufitiye gahunda nyakuri atari bya bindi biza byihuta gusa agahita afata uwabonya ku kanya, azabanza kwigeho akumenye amenye n'icyo umuzaniye mu buzima bwe, sibyo? Uko ni benshi bashaka kugira ngo babimenye hakiri kare bevite ibintu bishobora kuba byabaho bari kubibona muri fitiye kuko babonye deja umuntu bari kumwe ni muntu ki. So arabanza akakwigaho akakumenya akamenya icyo ufite kizamutuma mu byukuri agukunda. Ikintu cya kabiri ahangaha ni iki? Uzasanga uyu musore akubwira icyo yifuza muri uwo mubano wanyu ndetse n'icyo byasaba icyo ari cyo cyose kugira ngo uwo mubano wanyu ukomeze. Iki ni ikintu cyiza cyane nubona yuko umusore yakujeho mu byukuri akubwira ati nibi nshaka kugira ngo bibe muri uru rukundo rwacu ndetse nibi ngibi numva yuko bishobora kuba byabangamira urukundo rwacu. Azakubwira yuko akunda iki, yanga iki ngiki, yifuza umuntu umeze gutya cyangwa se yifuza yuko ibintu byagenda gutya na gutya, nuko uru rukundo rwe mu byukuri rufite intego kandi ashaka kugira ngo iyo ntego igire aho iva ndetse naho izabageza, kuko nta mwanya afite wo kugira ngo akina aya magemu ya you know yo gukata ukata hirya no hino no hino, we mbese usanga ari umuntu uri strict mu bintu byose ashaka kuba akubwira. Ikindi kizaranga uyu musore, uzasanga uyu musore yubahiriza cyane amahame ugenderaho. You know, ufite icyo wowe mukobwa mu byukuri limite ugenderaho mu buzima bwawe. Niba ubonye uyu musore akwemereye ati iki kintu kuko wambwiye ko kidashoboka mu byukuri nta kibazo nzarindira igihe kizaza cyangwa se igihe uzumva uri tayari njyewe kabisa ndahari, uyu ni wa musore nakubwira yuko mu byukuri afite gahunda. Ariko wa wundi uza uhatiriza cyane ukabona yuko ibyo we ashaka nibyo ashaka kugira ngo bibeho, ariko wowe mukobwa wagira icyo usaba kukubona yuko mu byukuri igihe kitari cyagera cyabyo cyangwa se urabona ko ibintu bikiri hafi hafi, ukabona yuko umusore abyakiriye neza, uyu niwe musore nakubwira yuko mu byukuri afite gahunda muri urwo rukundo, kuko nk'uko nabivuze arakiga kugira ngo abashe akumenye abashe yumve yuko mu byukuri mushobora kuba mwakomezanye. Kuko kugira ngo umusore aguhe urukundo burya nuko abona yuko ukwiye buri kintu cyose ashobora kuba yifuzamo umukobwa kukimubonamo.
So iyo rero wabonye yuko umusore yubahirije amahame ugenderaho ya wala woni wa musore mu byukuru ugomba gufata cyane ugakomeza nture kure kuko hari kintu agufitiyeho kiri muri fitire kandi kiza cyane. Ikindi kintu ahangaha ni iki? Uyu musore uzasanga afite ikintu cyo kwihangana cyane. Ntiyihutisha urukundo. Abantu benshi cyane binjira mu rukundo guys, naho bizambira cyane, naho byicira attraction ni wa mwanya wa mbere navuga mu kimenyana. Sibyo? Aho wumva yuko ubonye umuntu ukamwereka yuko uri desespéré, ukamwereka yuko ukeneye umuntu uba mu buzima bwawe, ukamwereka yuko uwo muntu atabahuyeho mu byukuri ubuzima bushobora kuba bwahagarara ku kanya. Uyu musore rero mu bintu byose azakwereka icyo kintu azakirinda kukwereka yuko mu byukuri uri necessaire cyane cyangwa se mu buzima utariho ibintu byose byarangira. Azagira ikintu cyo kwihangana cyane kandi yirinda ibyo bintu byose byatuma yihutisha urukundo aciye muri izo nzira zose maje gusobanura. So nubona umuntu utuje cyane wihanganye kandi ukabona yuko atari kwihutisha urukundo guys, uwo niwe musore kabisa navuga yuko waha amanota 100/100. Uzasanga uyu musore agufasha mu bintu bitandukanye. Ibi bintu bitandukanye byibanzemo kuba areba uburyo umerewe. Ahangaha bishobora kuba ari mu ntege z'umubiri, ushobora kuba unaniwe cyangwa se ushobora kuba urwaye, ushobora kuba se you know ufite ibibazo bitandukanye. Kuba kwegereye, kuba aguteze ugutwi, kuba akumviye, icyo ni kimwe navuga yuko inkingi y'urukundo iba ishingiyeho. Iyo support abaguhaye yonyine yo kukwegera kugira ngo akunganire cyangwa se agufashe muri emotion cyangwa se physiquement ni ikintu cyiza cyane. Akenshi usanga abantu batekereza bati burya kugira ngo umukobwa akenere ubufasha nta handi abashaka kugira ngo agwishe uretse yuko ari amafaranga gusa ahari ubushaka kugira ngo uce ku musore. Ariko burya si abakobwa bose baba bateye uko nguko, kuko usanga abafite iyo ngeso akenshi ari ba bakobwa baba bari toxic, bafite ibikomere mu mitima, baraciye mu bintu byinshi cyane. Ugasanga mu byukuri bafite ikintu kirari bumva yuko banyuzwe nuko babaho bareba mu mfuko w'abasore. So si abantu benshi b'abakobwa bateye nk'uko nguko. So rero wowe mukobwa nubona umusore ukwegereye mu byukuri akagufasha mu bintu bitandukanye, nubona umusore witanga muri ubwo buryo nk'ubwo ngubwo bitari gusa ngo ni amafaranga, uwo musore ni uwo kubaha cyane mu buzima bwawe. Ikintu cya nyuma ahangaha ni iki? Uzasanga uyu musore azi kuganira neza ndetse usange atarangwa n'amahane. Guys, niba hari ikintu gishobora gutuma umukobwa aguhunga cyangwa se akumenya akakuntangirira akavuga ati ibintu ntago bizacamo, n'uburyo umuganiriza, n'uburyo areba uburyo witwararika imbere y'abantu batandukanye. Niba ugira amahane, nta mukobwa n'umwe wakwifuza kuba muri urwo rukundo. Reka mbahe story imwe. Hari umusore umwe wigeze gukundana n'umukobwa, umukobwa akarara ku nkeke, umukobwa akararira umunsi nijoro yicuza impamvu ki yatumye amenyana n'uyu musore, bitewe n'uburyo uyu musore yahoraga amubwira cyangwa se amagambo amuvunye mu mutima. Umukobwa akarira akambwira ati Natasha, mbigenze gute ko uyu muntu nubwo mu byukuri maranye nawe igihe kigufiya ariko amagambo ye uburyo nganiriza bimeze nk'inkota mu mutima wanjye, numva ntabyihanganira, ntago nabibona mu myaka 4 cyangwa 5 iri imbere ndi mu buzima nk'ubu ngubu. Kuko mbayeho neza n'umuryango wanjye, sinigeze mbona umuntu nganiriza mu buzima bwanjye nk'ubu ngubu, sinigeze mbona data cyangwa se famiye cyangwa se inshuti zanjye ziganira cyangwa se zibwirana amagambo akomeye nk'aya ngaya uyu musore arimo arambwira. Murabibona yuko kuba byonyine
wigaragaje muri ubwo buryo mu miganirire yawe cyangwa se mu kuba ufite ayo mahane ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bikurura umukobwa bikamujyana kure yawe kuko burya ururimi rutanoze neza rwangiza byinshi cyane muri uru rugendo rw'urukundo bakobwa beza mugomba kumenya muti ese uyu muntu anganiriza gute kugira ngo nezerwe kugira ngo numve mfite amahoro mu mutima ya nibyo bintu rero bitandatu nashaka kugira ngo nkuganirize iyo umusore afite gahunda iyo kugukunda ijana ku ijana ibintu agaragaza cyane nongere mbivugeho muri makeya uzasanga mu by'ukuri afata umwanya wo kugira ngo akumenye kugira ngo arebe yuko mu by'ukuri ukwiye urukundo rwe ikindi uzasanga akubwira intego afite muri urwo rukundo ndetse n'icyo bizafata icyo ari cyo cyose kugira ngo urwo rukundo rwanyu rukomere ibi byose azabikuganirizaho ikindi uzasanga uyu musore yubahiriza amahame cyangwa se limite y'ibintu udashaka kugira ngo ukore cyangwa se bikubeho muri urwo rugendo rw'urukundo uzasanga byubahiriza cyane kuko ashaka kugira ngo mu by'ukuri wisante aleze kugira ngo ubuilding icyo kintu cya connection hagati yanyu mwembi ejo cyangwa jo bundi bintu bikazabaho neza cyane ikindi uzasanga uyu musore afite ikintu cyo kwihangana cyane usange atihutisha ibintu nkuko warusanzwe ubizi ahari ku bandi basore batandukanye ikindi uzasanga uyu musore yifuza cyangwa se abikwereka yuko niba hari ubufasha waba ukeneye ubwo arwo bwose mu buzima butandukanye azaba ari aho ngaho hafi yawe kugira ngo agufashe ikindi kintu cya nyuma ahangaha uzasanga umusore mu by'ukuri azi kuganira neza kandi mu by'ukuri kandi uzasanga nta mahane n'amakeya agira mu buzima bwe ese wowe musore ibi bintu bitandatu maje kuvuga ni ikihe kintu ushobora kubona mu by'ukuri wisanze ufite ese hari icyo ubona udafite muri ibi bintu bitandatu navuze ni iki wifuza kugira ngo ukoreho cyangwa se uhindure kugira ngo urukundo rwawe mu by'ukuri rugumye rwake umunsi ku wundi aho hasi muri comment ubidusangize kugira ngo nundi muntu uraza kureba iyi video bigire icyo bimufashaho ejo cyangwa ejo bundi nahura n'umukobwa mu by'ukuri afitiyeho gahunda niba hari ikindi kibazo ufite aho hasi muri comment ukinsigire kugira ngo nacyo mbashe kukibagezaho naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.